amashyi ababishoboye reka mbasabe ikintu kimwe duhaguruke tugiye gukoma amashyi bidasanzwe uwo mwami tumuha ikaze hano hagati yacu ijambo ryiwe riratubwira ngo ho babiri cyangwa batatu bari abari hagati yacu ubu turi kumutaramira kare nahoze nsoma Bible ngera ahantu ukuntu Yohana umubatiza yapfuye bamuciye umutwe ndizera ko iyo tunezerewe tubyinira umwami natwe ashobora kugaba ngo umwami yarabyinnye aramubaza ati se urumva twaguhereza iki arangije arasa ajya kubaza nyina birangije asaba nabi ariko natwe umwami uyu munsi araza kugaba yaravuze ngo ndashaka umutwe w'igihanga cya Yohana ariko twebwe uyu munsi dushobora kuvuga ati Mana se watugirira neza ese Mana wakorana hahandi ese Mana wahindura bino reka iyo Mana tuyikomera amashyi uyivugiriza impundu nyinshi yes reka urenze aho ngaho umwami wamukomera amashyi menshi arakwiriye wamuvugiriza impundu wa Yesu reka twakire n'umukozi w'Imana Mama Lisette tumukomera amashyi nawe amashyi kwa Yesu haleluya. Mbere yuko tuza kujya mu ijambo ry'Imana nashaka guhamagara umuntu ufite ubuhamya. Annabella arahari? Yes, karibu. Yesu ashimwe cyane. Mpagaze hano nshima Imana cyane. Naje kwa kabiri bahamagara abashima Imana numva nanjye ngomba gushima Imana. Nahagurutse mu bashima Imana kuko Imana yangiriye neza impakazi ariko ntiyampaye akazi gusa ahubwo yampaye na promotion. Mu kwa karindwi k'umwaka ushize 2016 nibwo nakoze graduation muri KIST. Nize civil engineering. Nshima Imana cyane muri icyo gihe narangije bigoranye cyane pe. Bigoranye amasomo ari menshi ariko kubw'amahirwe ndarangiza. Byari bikomeye cyane hari n'amasomo yari yansigaranye mfite ubwoba yuko nshobora kuritakinga ko ndashima Imana narangirije ku gihe. Muri icyo gihe nari impangayitse ngo se ndarangiza ndagraduatinga ese biragenda gute Imana yangiriye neza impama akazi. Mbona internship nkora internship guhera icyo gihe y'ukwezi kumwe irarangira mara andi mezi nk'atatu ntarabona kandi kazi ariko ntabwo nigeze mpostira sinigeze nsaba kandi kazi nasenze Imana nsaba Imana ngo impa akazi kuko nakambere niyo yari yakampaye. Shima Imana cyane rero nyuma y'amezi atatu barongeye barampamagara barambwira se hari akandi kazi wari wabona ndavuga nta kandi aravuga ati niba uri intéressé uzagaruke kuri ako kazi ni company yari gitangira gukorera mu Rwanda kandi ikora ibintu nize ntabwo nagiye gukora ibintu bitandukanye cyane nibyo nize ndatangira gukora nkora probation y'amezi atatu irangiye baravuga ati turabona umukozi mwiza niba uri intéressé dushobora kupromoting ukava kuri intern ukaba umukozi noneho wemewe ndavuga rwose nda intéressé barampromotinga mva kuri intern ariko noneho mba umukozi kandi nongererwa na salaire iyo yari inshuro ya mbere. Aho hari mu kwa mbere k'uyu mwaka birangiye nyuma y'amezi atatu nabwo byari bimeze nkaho mbona promotion buri trimestre. Nyuma y'amezi atatu nabwo baravuga ati dukurikije performance yawe turabona uri gukora neza nabwo mbona promotion. Ndashima Imana cyane kandi ntabwo ari promotion yoroheje kuko sinyambona munsi ya $100 ya raise. Ndabishimira Imana cyane. Birangiye nari mfite icyifuzo gikomeye
hari amafaranga nari nkeneye kandi sinari kuyabonera rimwe nsaba loan ariko mfite ubwoba cyane ndavuga ati ntabwo nzi ko nzabasha kwishyura loan n'iki nari ntarabona na contrat ngo menye ukuntu contrat ivuga ndangije intanga icyifuzo mbwira umuyobozi wanjye ndamubwira ati ndashaka gufata loan ariko nta contrat mfite so niba bishoboka mwampa contrat bati nta kibazo contrat turayitegura bampa contrat iri indéterminé Imana cyane bampa contrat iri indéterminé kandi noneho nabwo nari mfite ngo sinzishyura none gute contrat yaje ishyiraho raise ingana n'amafaranga nzishyura loan ndabishima Imana cyane uyu mwaka wa 2017 wa mbere umwaka w'umugisha cyane kandi ibyo byose byabaye nyuma ya 40 jours z'umwaka ushize biri mu bintu nari nasengeye cyane mvuga se Imana ndarangiza kwiga bigende gute ariko Imana yarabikoze yarahabaye mpagaze hano nshima Imana shinga ntahe ko yangiriye neza Imana ishimye cyane Hallelujah. Reka twongere Imana amashyi menshi cyane. Amen. Hari undi wari wasabye Mama Anastasie. Yesu ashimwe ndumva iminota n'imika ariko ndagerageza kwihuta icyambere ndashimira dadi nukuri dadi ndagushimira kandi ndagukunda kandi hari aho wavanye hari naho wangejeje njyewe ndi umwana w'umupasiteri ibisanzwe dada arabizi nakuriye muri famiye y'igipasiteri y'abakristo kandi nahigiye gusenga cyane iminsi 7 nayikoze mfite imyaka 10 iminsi ya mbere 7 nayikoze mfite imyaka 10 ariko hari ibyo nabonye hano muri restoration ntabonye wacu urumva ko nahavuye ndi mutoya Yesu ashimwe ndibuka 40 jours ya mbere yari muri 1996 niho twayikoze kimisagara nukuri ndayikora pe n'inyota yose n'inzara yose sinzi ko hari umukobwa wanje nari namubwiye ngo aze Deborah sinzi ko yaje naze ndafite isoni ariko agomba kuza Yesu ashimwe cyane Imana irakomeye cyane uyu nguyu ndamuvyaye mu buryo butangaje timi ziririmba ngo anatia njia pasipo njia mu kuvuka k'uyu mwana Imana yacinzira hatari inzira nawe nitemanyaje ndende ushaka kumbaza ukuntu yavuse azaze ambaze haleluya ariko icyo mbabwira cyo nakoze muri 99 yavuse muri 2000 urumva natwite muri 99 nakoze 40 jours twite inda y'uyu mwana ibidashobokera abana b'abantu imbere y'Imana birashoboka haleluya nukuri narayikoze n'inzara n'inyota ndavuga ngo nimba bidashoboka ko umuntu atwita akora 40 jours ngewe ndayikora hari umunsi nagize ikibazo nja kwa muganga arambwira ngo tension yamanutse ngo ni kubera iki ndamubwira genda bizi ariko ntacyo bitwara amen haleluya uyu rero yavuse mu buryo butangaje murabyumva hari ibintu bitatu nshaka gushimira Imana ndashimira Imana kubera yuko muri rusengero batwigishije gusenga dutinze nukuri wacu nasengaga none nk'iminite nimba ari myinshi yari 10 ariko bamaze kutwigisha gutinda imbere y'Imana dadi Imana iguhumugisha ngewe nafataga umumama twasenganye tugenda hariya muri tuja kwiherera mu banyamasengesho hariya mu ntara ya mbere umugabo ngewe iyo ngiye gusenga mfata isaha sinshobora kubaho ndafite isaha nabura ibindi ariko sinabura isaha kubera yuko batwigishije gutinda imbere y'Imana ngitangira bwa mbere natangiye ngafata isaha ariko byari bigoye nkabona ni ndende ibyo nasengeye byose bigashira ariko uyu munsi shobora gusengera ikintu kimwe abana banje barabizi kinjira mu cyumba kuva saa 1 kugeza saa 9 mpayisengera ikintu kimwe amen haleluya hari ibintu rero
bitatu ngiye gushimira Imana nihuta. Ndarwajije umwana wanje wa kabiri arwara indwara yitwa baganga bayitwaga ngo ni vasculosis. Nta materme y'ikiganga. Uwo mwana yararwaye turamuvuza tuja CHK tuja Roi Faisal tuja ahantu hose, kandi igitangaje baratubwiraga abaganga ngo indwara turayibona ariko ntituri capable yo kuyopera. Noneho ndavuga ngiye imbere y'Imana, fata ndavuga ngo buri munsi nzaza mzuka saa 9 ndangize saa 12. Ntindi imbere y'Imana mbwira Imana, Mana abaririmbyi baririmbye ngo aho umwana w'umuntu ananiriwe niho Imana itangirira. Pasipo njia Mungu anatia njia. Haleluya. Mbwira Imana nti rero Mana abaganga bananiwe indwara bayibonye ntibashoboye kwivura, wewe ufite ubushobozi, mu ijambo ryawe ashobora gukira, ushobora kuduha umuganga. Nje ndashima Imana muri restoration mami yatubwiye ngo tugomba gusengera mu ijambo. Nukuri sinshobora gusenga ndavuze ngo Mana waravuze ngo. Mfata igitabo cya Yohana, muri Yohana 11 igice cya 4 croix haravuga ngo iyi ndwara ya Lazaro, igihe Lazaro yararwaye Yesu agiye kureba Maria na Marta arababwira ngo indwara ya Lazaro ngo siyo kumwica ngo ariko niyo kugira ngo izina ry'Imana rishirwe hejuru. Ndavuga ngo Mana indwara ya Patrick ntabwo ari yo kumwica, niyo kugira ngo izina ryawe rishirwe hejuru. Aho abadokiteri bananiwe we ushobore, kandi Imana yarabishoboye. Ndashima n'iterambere uwo mwana yiga ahangaha kuba dive n'umwana courage sane, aragenda aje gushakisha umuganga kuri internet, aramubona umuganga w'umuhindi aramubwira ati ngwino byihuta cyane. Ndashima Imana ko twabonye n'amafaranga byihuta, yagiye wenyine nta muntu wamuherekeje. Twatelefonye abandi bana bari mu Buhindi nibo bamurwajije. Haleluya. Rero ndashima Imana ku munara dadi. Uwo munsi bamubaze hari le 16/9/2015. Uwo munsi ngiye bagombaga kuja mu munara saa 7 bamaze kwandika ngo yinjiye muri salle d'ope. Ndavuga ntabwo nshobora kureka kuja mu munara ndagenda, kandi ibanga ryo mu munara ntuzusengera ikibazo cyawe. Ntabwo byari byoroshye kuvuga ngo bakwandikire nk'umwana yinjiye muri salle d'ope uri mu masengesho ntumusengere. Nukuri abamama barabizi bo mu wa gatatu, hari ku wa gatatu mbwira abamama ndi ngewe ngiye ku munara kandi sinsengera Patrick, rero mwebwe musigare musenga. Basigaye basenga, ngeze mu munara hazi indirimbo mu munara ntabwo tujya turirimba, turasenga gusa. Aza indirimbo mu mutima wanjye, iriya ndirimbo y'109 avuga ngo niseguye ukuboko, ngo niseguye amaboko ya, kubera amasaha nyine murumva iyo ndirimbo ndayiririmba mu mutima birarangira. Ikintu cyambabaje rero ndimo nsenga gutyo nishage pastor Rucibigango yararemze, Imana irambwira ngo Rucibigango aratashe, ngo genda ubibwire mama, ariko sinabimubwiye ndatinya. Ngiye nuko ndireka da sinjye ugiye kuvuga ngo Rucibigango aratashe, ndaceceka. Hashize iminsi mikeya Rucibigango arataha, ariko navuga Mana mbabarire ko ntabivuze. Ikindi kintu rero ngiye gukurira Imana ubwasi. Ndashima Imana dadi, turagukunda. Ubu iwacu turakuvuga cyane cyane. Dadi niwe washinguye papa wanje. Haleluya. Niwe wamushinguye. Nukuri Imana ni Imana. Umunsi avuga ngo twakira umugabane, ngiye nari navuze ngo ngiye gusaba umugabane kwa dadi, niwe washinguye papa wanje, ntacyo papa yambwiye, none dada agomba kumpa umugabane kandi yarawumpaye. Amen. Icyo ngiye kurangirizaho rero muri 40 jours, ngewe 40 jours ndayikunda kandi zanyiboneramo ibisubizo byihuta. Iyo mbonye ikibazo muri 40 jours gihita gikemuka ubwo iyo saha. Iyo mfite umwana wanje wiga muri Canada, uyu ngo yakurikira n'umwana niwe wa mbere ajya tubwira ngo niwe mfura ya Restoration Church, kubera yuko niwe mwana basengeye muri Maison de Jeunes, mu bana basengera abana bwa mbere. Ajya avuga ngo niwe mwana wa mbere, ngo niwe mfura ya Restoration. Ikindi akavuga ngo ikintu yize, ngo yize ngo umwana wa Restoration ngo ntashobora gutrisha ku ishuri.
ahora abibwira abandi bana bose ngo nta mwana wo muri restoration ngo watirisha mu ishuri ngo ntabwo bibaho. Yesu ashimwe. Ajya avuga ngo abana bize muri restoration bize kodime ngo bigishijwe na mama Fifi Mukabosco ngo ntibashobora gutirisha ngo kubera yuko nta mwana wo muri restoration ngo watirisha ngo icyo kirazira ngo ugomba kubona amanota yaba menshi. N'umwana utera urwenya cyane sinzi nari nazanye ifoto umunsi aza kubatiza uyu yayisize rero urumva nadambwe ngo ayinzanire. Umunsi aza kubatizwa yarakwepye ngo mupaka mama ari umubatiza turi hariya bagiye kubatiza kugeza aho mama yamubatije nari nazanye ifoto yo bifatanyije na mama kugira ngo amwibuke. Yesu ashimwe. Noneho rero muri 40 jours ararwara abaparariza ukuboko abaparariza ukuguru abaparariza ijisho ariko barampisha famille irampisha ngo kugira ngo ndahahamuka. Ariko rero kubera Debora izina niwe umuntu arambwira ati mama nkubwire rero baguhishe namushakije kuri WhatsApp namushakije kuri telefone ndamubura ati baguhishe Claude yarwaye. Ndavuga bampishe ati baguhishe Claude yabaye pararize nico kugira ngo udahahamuka. Ndavuga mwebwe muzi ko ari njye usenga mwabwiye abapagani murambishe. Yesu ashimwe. Ndagerageza ndagenda ndamwandikira kuri WhatsApp ndamubwira Claude umbabarire unyoherereze ubundi mwarabonye hari ubundi nkoresha foto kenshi mu buzima bwanje niyo ngiye gusengera umuntu mfata foto nkarambika ukuboko nkamusengera nuko ariko nzambyumva. Ndavuga ndakwinginze nyoherereza foto yawe kubera iki worwara ntumbwire ngo ngusengere. Arayohereza mbwira Imana arambwira ngo mama ngo bambwiye ngo nyuma ngo y'amezi 2 ngo nzakira. Ndavuga nti Imana nimba umurwayi yarwaye bamujana muri urgence kugira ngo abaganga bamubone bamwiteho aya mezi 2 ahinduka iminsi 2 nta mezi 2 rwose muri 40 jours ntabwo bishoboka ko umuntu yarwara amezi 2 ahantu turi ntabwo byashoboka. Nukuri Imana ni gitangaza mu minsi 2 Imana yakomeye. Mu minsi 2 ukuguru n'ukuboko byari byakize. Yarambwiye ngo mama ngo ngiye gusenga ngo ukuguru n'ukuboko kwakize ngo hasigaye ijisho. Ndamubwira nyoherereze n'iryo jisho. Hallelujah. Telefone yanjye yari yashobora kuribereka. Ijisho ntabwo ryahumzaga ryarakanuraga gutya. Ndavuga Mana mu izina rya Yesu nahise mfata 7 jours njya mu masengesho. Dadi narabimubwiye ariko cyagenda kugiye aratararwara ibindi byifuzo nagombaga gutwara ariko bijya narabire ibyo nagombaga gutwara narabirese ndwara iby'umwana wanje. Amena. Nafashe ijisho ndavuga ngo Mana iri jisho ntirigomba muri 40 jours kugira ngo ijisho ry'umwana wanje reke guhumza ntabwo bishoboka. Mu minsi 3 yatangiye guhumza. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Nukuri dufite Imana dufite n'ababyeyi batwigishije gusenga batwigishije aho twavuye naho tugeze harashimishije. Hari ikindi shimira Imana kuri vision ya Dadi yo kugira abigishwa. Amena. Kwigisha amaklasi wewe uri hano utazi uri umushitsi baza ngo sama class niki abandi barayazi. Nukuri tuzavuga ubutumwa tuzavuga ibitangaza by'Imana tuzavuga imirimo y'Imana tuzavuga n'ababyeyi bacu ibyo batwigisha n'ibyo twakoreye ni byinshi. Imana ibaho umugisha cyane. Yesu ashimwe. Amen. Mana tugukuriye ubwatsi ibyo wakoze biratangaje ibyo wakoze birakomeye
mwami ntitwabona amagambo dusobanuramo ibyo wakoze, nta jambo twakubwira mwami ngo tugushime uko bikwiriye. Uri Imana ihambaye, uri Imana ikora ibyo abana b'abantu batabasha gutekereza, uri Imana ireza ibyo twe twibwira, uri Imana iri hejuru ya byose. Tugushubije icyubahiro cyose, ibyo wakoreye abana bawe mwami tugushubije icyubahiro. Mwami tugukuriye ubwatsi, akira amashyi, akira impundu, kuko ni wowe ubikwiriye ubu n'iteka ryose. Haleluya! Yesu habwa icyubahiro. Urakoze kuri hagati yacu uyu mugoroba, urakoze kuko ugiye kuganiriza imitima yacu, urakoze mwami kuri guhindura imitima yacu ukayigira imitima ishima, imitima mwami Imana ihora ireba ibyo ukora mwami tukagusubiza icyubahiro. Urakoze Mana, ishimwe ribi ryawe ubu n'iteka ryose mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya. uyu munsi amasaha ni danje, ariko byose Yesu arabizi, Mwuka Wera niwe ubigenga. Amina. Yes, twihuse twatangiye kuva kwa kabiri twiga ku ijambo rivuga ngo umutima uciye bugufi urangwa no gushima. Gushima mvuga ni ukuvuga reconnaissance cyangwa se gratitude cyangwa gratitude. Yego. Haleluya. Haleluya. Ntabwo ndi butinde cyane nsubiramo ibyo twavuze ejo n'ejo bundi, ariko ndabivuga amagambo make cyane avunaguye. Umunsi wa mbere twize ngo umutima ushima ngo ntugira gute? Ntabwo mwari muhari? Aha, ntiwibagirwa. Amina. Uhora wibuka ibyo Uwiteka yakoze, wamara kwibuka ukagira gute? Ugasubiraho wasabiye. Amina. Hanyuma yamara gusubirayo akagira ate? Agashima. Amen. Yashima agashinga ibuye ry'urwibutso kugira ngo na nyuma y'imyaka 10 n'ingahe Debora abayeho, Debora buriya ni ibuye ry'urwibutso. Amina. Yesu ashimwe. Ejo twize ngo umutima ushima ngo ntugira gute? Ntiwitotomba. Bya bindi ngo ngiye n'ubundi biriya ntabwo umutima ushima ubikora. Haleluya. Umutima ushima ntiwitotomba, ntiwiganyira, ahubwo urashima nyine ibyo Imana imaze kukugezaho, hanyuma ugashima n'ibindi izakora kuko ntabwo ari indangare. Amina. Haleluya. Twabivuzeho byinshi ntabwo tubisubiramo. Uyu munsi rero tugiye kwiga imiterere ya gatatu. Ni ukuvuga ngo ibyo twigaga ni attitude z'umutima ushima cyangwa imiterere y'umutima ushima, un cœur reconnaissant. Ubu rero tugiye kwiga icya gatatu. Kiravuga ngo umutima ushima ntiwikakaza. Haleluya. Iri jambo naryumvanye dadi, ubwo nanjye ndarisubiramo. Ntiwikakaza. Kwikakaza ni gute? Ni ukwiremereza, sibyo? Cyangwa no kugira gute? Kwikomeza. Ikindi ni ukugira gute? Kwigira uwa danje, sibyo? Kwigira uwa grave. Yesu ashimwe. Haleluya. Umutima uri reconnaissant cyangwa umutima ushima ni umutima wumva ko ibyo ufite cyangwa icyo wowe uri cyo si wowe n'ubundi wabikoze. So icyo gihe ntabwo witera amajeki, niko bavuga mu kindi kinyarwanda nigeze kumva. Ni ukuvuga ngo ni umuntu utigira uwa danje nyine ngo muranze, ariko njye ntabwo twiganye. Yesu ashimwe. Umutima ushima ntabwo wigira ibyo. Umutima ushima ni umutima wibuka ko aho narindi, aho wankuye Yesu, nzajya ngushima cyane. Yesu ashimwe. Ni umutima wibuka aho Imana yagukuye ku buryo haba croisade utitwaza amapete ufite, ukaza ukicara ku karago, sibyo? Si dufite example nziza hano muri inzu? Ni uwo mutima. Haleluya. Uwo niwo dushaka kuvuga uyu munsi. Bwana asifiwe sana. Reka mbabwire ikintu kimwe dadi yatubwiye, ntabwo ari dadi gusa, hari n'abandi bakozi b'Imana baciye hano. Hari ibihe tugiye kujyamo aho Imana igiye kutuzamura.
Yesu ashimwe kandi yaratangiye sibyo higiro yaratangiye Yesu ashimwe Imana igiye kutuvana ahantu niba koko warayihaye ukayiyegurira ukayitinya ukemera guca bugufi hari ikintu kitwa ingororano kandi izo ngororano ziraje n'ukuri zirahari koko zirahari hari ugukira indwara hari ukubona promotion biriya na Belle yavuze ntabwo ari ibyo gusa na bado hari n'ibindi ku buryo uzasigara uvuga uti ninjye bavuze ninjye bari yewe Yesu ashimwe ibyo ni by'Imana igiye gukora kandi mu nzego zose ugiye kujya ugenda ugiye kubwiriza ahantu uhamagara abantu ngo usengere abarwayi uzi ko ari bya bindi bisanzwe ngo barata ubone ikimuga kirahagurutse ibyo ugiye kubibona Yesu ashimwe Imana igiye kubikora hagati yacu kandi hari ibintu Pastor John Faith yavuze ngo arumva uyu mwaka uyu tugiye kuzamo na Daddy yarabivuze agiye no kohereza bamwe muri Benin haleluya Yesu ashimwe hari ibyo Imana igiye gukora n'ukuri kandi yarabitangiye hamwe n'ibyo rero hari ikishaka nugerayo ntuzibagirwe ngo wike akazi ngo wumve ko ari amaboko yawe ngo wumve ko ari ubwenge bwawe ngo wumve ko ari umuryango wawe n'ubundi ngewe oncle wanjye hari ukuntu aziranye na bariya Yesu ashimwe hanyuma uko navuze ngo baba bembe 9 bari basigaye ngo wikomereze Yesu ashimwe reka dukomeze mufashe ICT yes haleluya iri jambo twararisomye reka dukomeze next niryo twatangiye tugenderaho kuva umunsi wa mbere turajya mu guteka kwa kabiri igice cya 8 niyo shaka dusoma amen ibyo nibyo nari mvuze guteka kwa kabiri igice cya 8 kuva ku murongo wa 10 yes sinzi niba muhafite mutahafite Pastor Ernest yamfasha hagira umuha micro kugira ngo adufashe gusoma cyangwa undi ufite Bibiliya y'Ikinyarwanda micro okay reka mbe masoma uzarya uhage ubwo Imana yabwiraga Abisirayeli ngo nimujya muri icyo gihugu cyiza cyane ubwo nujya hari ahantu twavugaga nugera muri ari amasezerano y'Imana uzarya uhage uzashimira Uwiteka Imana yawe igihugu cyiza yaguhaye next wirinde ntuzibagirwe Uwiteka Imana yawe ngo utitondere ibyo yategetse n'amateka yayo n'amategeko yayo ngo utegeka uyu munsi numara kurya ugahaga ukamara kubaka amazu meza ukayabamo next inka zawe n'imikumbi yawe n'ifeza zawe n'izahabu zawe n'ibyo ufite byose bikaba bigwiriye uzirinde umutima wawe we kwishyira hejuru ngo wibagirwe Uwiteka Imana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa mu nzu y'uburetwa ikakuyobora inzira ica muri bwa butayu bunini buteye ubwoba burimo inzoka z'ubusagwe butwika na scorpio n'ubutaka bugwengeye butarimo amazi ikagukurira amazi mu gitare kirushaho gukomera ikakugaburira amanu mu butayu iyo basekuruza banyu batigeze kumenya kugira ngo igucishe bugufi ikugerageze ibone uko izakugirira neza ku iherezo ryawe uzirinde we kwibwira uti umva amasoro uzirinde we kwibwira uti imbaraga zanjye n'amaboko yanjye nibyo byamesheje ubu butunzi ahubwo uzibuka Uwiteka Imana yawe kuko ariyo iguha imbaraga zikuronkesha ubutunzi kugira ngo ikomeze isezerano yasezeranishije indahiro n'abasekuruza banyu nk'uko irikomeza muri iki gihe
nibagirwa Uwiteka Imana yawe ugahindukira izindi mana ukazikorera ukikubita hasi imbere yazo, uyu munsi ndaguhamiriza yuko utazabura kurimbuka. 20 nk'amahanga Uwiteka arimbura imbere yanyu niko muzarimbuka kuko muzaba mutumviye Uwiteka Imana yanyu. 21 next naho bigarukira se? Okay, ntacyo. Haleluya. Umva, ni wowe Uwiteka ari kubwira uyu munsi. Numara kubivamo bya bindi byose twavuze ejo byatumaga witotomba cyangwa wiganyira, numara kubivamo ukabona Uwiteka arakuzamuye, uzirinde. Ntuzavuga uti buriya n'ubundi nari nsanzwe nzi ubwenge sinzi ibyo nari ndimo. Ntuzavuga uti buriya bibaho mu buzima ariko umuntu yaca mu bihe gutya hanyuma bigahinduka. Oya, Yesu ashimwe. Uzirinde kuva kuri ya mana yawe, ahubwo uzakomeze uzirikane Uwiteka Imana yawe, witondera amategeko yayo. Haleluya, haleluya. Ukomeze uci bugufi imbere y'Imana, uyihe ishimwe. Amen. Hari ingero eshatu nshaka kugira ngo twigeho uyu munsi tudatinze cyane. Hari urugero rwa mbere turasanga muri Ezekiel igice cya 16 kuva ku murongo wa 4 kugera kuri 15. Ni urugero rw'umujyi wa Yerusalemu. Yesu ashimwe. Aho Imana yarebye Yerusalemu ikayigereranya n'uruhinja rwari rwaratawe. Haleluya. Ntacyo ruricyo. Hanyuma ngo akazi iruhande akarureba akarusanga ruri mu ivata. Umwana uri mu ivata akiri mu maraso, nta wigeze akata umukondo, nta cyabaye. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Reka tuhasome kuva ku murongo wa 4. Kavukire yawe pasa yanesamfashe. Kavukire yawe umunsi wavutseho umukungwe wawe ntibawushariye kandi ntibakujabuye n'amazi ngo ubonere. Ntabwo waruhije usigwa n'amakamuri habe no gushyira mu twahi tw'impinja. Yes. Ntawakurebanye imbabazi kugira ngo agukoreho ibyo akugiriye ibambe, ahubwo watawe ku gasozi ku munsi wavutseho kuko wagawaga. Nuko nkunyuzeho mbona wigaragura mu ivata ryawe, ndakubwira nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Nukuri narakubwiye nti nubwo uri mu ivata ryawe ubeho. Nakugwije nk'ibimera mu murima, uragwira kandi urakura, ugira uburanga buhebuje. Amabere yawe arashimangira n'umusatsi wawe urakura, ariko wari waratawe ari ntacyo wambaye. Nuko nkunyuzeho ndakwitegereza mbona ugeze mu gihe cyo kubengukwa, maze ngutwikiriza umwitero wanjye, nambika ubwambure bwawe, ndetse narakurahiye nsezerana nawe, maze uba uwanjye, niko umwami w'Iteka avuga. Mpera ko nkuhagiza amazi, ni ukuri nkuhagiraho amaraso yawe rwose, kandi nguhezuza amavuta. Next. Maze nkwambika imyambaro ifite amabara ateye ibika, gukwetesha inkweto z'impu za tahashi, ngukenyeza imyambaro y'ibitare myiza, kandi ngutwikiriza iya hariri. Nkurimbishisha iby'umurimbo, kandi nkwambika ibitare by'izahabu ku maboko n'umukufi mu ijosi ryawe. Kandi nshyira impeta ku zuru ryawe n'impeta zo ku matwi n'ikamba ryiza ku mutwe wawe. Uko niko warimbishijwe izahabu n'ifeza, kandi imyambaro yawe yari ibitare byiza na hariri n'amabara ateye ibika. Wajyaga urya iby'ifu y'ingezi n'ubuki n'amavuta ya elayo, kandi wari ufite uburanga buhebuje, urahirwa ndetse umera nk'umwamikazi. Maze kwamamara kwawe kugera mu mahanga bitewe n'ubwiza bwawe, kuko bwari buhebuje.
bwunguwe n'icyubahiro cyanjye naguhaye, niko umwami w'Uwiteka avuga. Ariko wiringiye ubwiza bwawe maze usambana ubitewe no kogezwa kwawe, ubusambanyi bwawe ubuha abahisi bose, uba uwabo. Amaze kuba mukuru. Okay, oya, reka ibyo tubyihurire. Hari ahantu henshi nshaka ko dusoma ariko muraza kuhandika, muraza kuhasomera mu rugo kuko amasaha yanjye yagiye. Iyi nkuru rero ni ya Yerusalemu nk'umurwa. Ni ukuvuga ngo ni abantu bavuye ku Uwiteka, ni abantu Uwiteka yagiriye neza, ibakorera biriya byose twasomye hariya. Ngo wari wambaye ubusa, nta buzima wari ufite, wari ukiri mu ivata, uri mu maraso, umeze nabi, ndaguhanagura, ndakwambika, nguha impeta, nkugira igitangaza, uba mwiza. Umaze kuba mwiza, ngo icyakurikiyeho ni ikihe? Kwamamara kwawe kuragenda, abantu bose barakumenya, abantu bose bakazi iwawe. Baje iwawe wibagirwa uwabigukoreye. Yesu ashimwe. Uragenda wiha ya mahanga. Yesu ashimwe cyane. Uragenda wishinga ba bandi bazanywe n'ubwiza bwawe. Uragenda ujya kwiyatasha kuri cya cyubahiro naguhaye. Hanyuma uragenda ibyo naguhaye, uragenda ujya kubikoresha muri ya mahanga, kuri bya bigirwamana. Ya myenda naguhaye ujya kuyikoresha muri bya bigirwamana. Bwa butunzi bwose, bwa bwiza bwose, uragenda ujya kubukoresha muri bya bigirwamana. Yesu ashimwe. Itorero ry'Imasoro, hari ibintu rwose Imana izaguha. Umva, ndimo ndakubwira, navuze ukuntu mbigusobanurira neza. Hari ibyo Imana izagucishamo, hari ibyo Imana izakugezaho, ariko ntabwo ishaka ko nugerayo wibagirwa ya kondisiyo yawe première. Hari umurongo bavuze ngo umaze kugera hariya wibagiwe, mu Gifaransa bavuga ngo le souvenir de ta jeunesse, wibagiwe aho waturutse, hahandi uko wari umeze mbere yuko mpagukura. Hanyuma uragenda nyine urikakaza, wigirwa grave nyine nkuko wabaye grave, kandi koko yarakomeye. Ariko afata kwa gukomera kwe, aba ariko nyine ajyamo, ari nyine arakumenyera, agendana nako, yibagirwa aho yavuye. Yesu ashimwe. Icyampa ntidufate ya position Imana igiye kuguha, ntuyifate ngo ugendane n'ibijyanye nayo. Uzahore usubira inyuma, wowe wifate kwa kundi wari umeze aho yagusanze. Umutima uri reconnaissant wari ufite agukurayo, uzawugumane. Haleluya, haleluya, haleluya. Yesu ashimwe. Nihuse cyane. Umuntu wa kabiri tutari busome ariko mbabwire verses birimo, ni muri mu Ngoma za kabiri igice cya 26 kuva ku murongo wa 3 cyangwa kuva ku murongo wa mbere. Murasoma iyo chapitre yose, ndayivuga muri makeya. Umwami witwa Uziya. Umwami witwa Uziya yabaye umwami afite imyaka 16. Hanyuma aza asimbura se wari warakoze ibyangwa n'Uwiteka. Yatinye Imana, yakoreye Imana, arangije abivamo. Hanyuma bivuyemo abanzi be baramwica. Yesu ashimwe. Uziya atangira guteka afite imyaka 16. Bibiliya iravuga ngo yashatse Uwiteka cyane mu gihe Zakariya yari ariho. Ashaka Uwiteka cyane, maze ashatse Uwiteka. Nuko tudafite umwanya wo kuhasoma. Uwiteka amuha gukomera we, amuha ubwenge. Murasomye mwabona ukuntu yashoboye gushyira ibintu byose ku murongo. Abona umutunzi butabarika, ashyiraho abaenjeniyeri ngo bubake ibintu ngo ku minara kugira ngo bazajye barwana, ashyiraho arme itabaho, ingabo zitabaho, byose abikora mu buryo butangaje. Ngo kuko ngo yari ashyigikiwe, niko havuga. Hanyuma arangije ngo aza kurengerwa na kwa gukomera kwe, na za mbaraga ze, na bwa butunzi bwe, na bwa bwenge yari afite, na bwa buhanga, n'ukuntu yari ategetse. Yamaze gukomera, kandi gukomera kwe byaturutse kuri nde? Ku Uwiteka. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Amaze gukomera aragenda, yumva nyine ko ari kaganga, yumva ko ari uwa grave nyine, ari yambara amapete nyine, yongeraho n'ayandi. Hanyuma arangije ngo ajya gutamba, ajya
gutamba offrir ajya gukora umurimo w'abatambyi agiye kuwukora abatambyi barazamubwira ngo ariko se uri mu biki ibi warengereye ufashe n'ibitakureba ni ukuvuga ngo wumvise ukomeye ku buryo urenze no ku mategeko y'Uwiteka. Bwana asifiwe. ngo babimubwiye ngo ararakara cyane bose bamureba arakaye muzi byabaye bahita babona ibibembe biratangiye hano ku gahanga nuko arangije abo mubembe arinda apfa. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Ibintu birababaje cyane. Yari umwana w'imyaka 16 ntacyo azi ntacyo ashoboye, araza aratangira abo umwami arategeka. Amutangiye gutegeka Uwiteka aramufasha kuko yashatse Uwiteka cyane. Uwiteka aramufasha aramutabara amuha gukomera amuha ubuhanga amuha ubushobozi. Nawe abonye ko ari we kaganga ari we wa grave ari uri hejuru ya byose ari utegeka ari uvuga bikaba yambara amapeti. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Icyama twebwe imasoro ibyo bizatugereho. Icyama Uwiteka nagusiga amavuta abantu bagasigara bavuga bati igiterane cyacu rwose tutagutumiye wowe nta wundi muntu waza kuko nta wundi uririmba nkawe, nta wundi uririmba ijuru rigakinguka nkawe, nta wundi ubwiriza, nta wundi usengera abarwayi nkawe. Ibi byo byose nibimara kuba ntuzambara amapeti. Yesu ashimwe. Uzibuka aho byavuye, niba ari mu munara uzasubire mu munara. Haleluya. Uzibuke condition yawe, uzibuke Imana yabikoze muri wowe. Yesu ashimwe. Ndarangiriza ku muntu w'urugero rwiza cyane tugomba kugenderaho. Uwo ndumva mushobora kuba mwamwibwiye, yitwa umwami Dawidi. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe cyane. Reka mbona amaboko yanyu mwasinziriye. Aha. Umwami Dawidi. Umwami Dawidi yifite imyaka 17 ngira ngo yari ibereye nyuma y'intama akora umurimo usuzuguritse ku buryo Samuel yaje akavuga ati hamagara abahungu bawe kakibagirana kuko kari inyuma y'intama. Uwiteka amusanga hahandi, amusanga hahandi arahamagarwa asigwa amavuta. Yesu ashimwe, Yesu ashimwe. Dawidi kuva icyo gihe umwuka w'Uwiteka waje kuri we ku buryo yagiye akanesha Goliyati. Atangira kumenyekana, atangira gukomera, atangira gukomera kugeza igihe yabaye umwami wa Isirayeli yose. Haleluya. Aho turaza kuhasoma Samuel wa 2 igice cya 6 cya 16 cya 6. Yes, hari ya pastor uradufasha gusoma Samuel wa 2 6:14. Yes. Haravuga ngo maze Dawidi yiyerekera imbere y'Uwiteka aca ikibungo kandi yari yambaye efodi y'igitare. Dawidi n'umuryango wa Isirayeli wose bazamura isanduku y'Uwiteka biyamirira bavuza amakondera. Bakiyinjiza isanduku y'Uwiteka mu rurembo rwa Dawidi, Mikali mwene Sawuli arungurukira mu idirishya abona umwami Dawidi ataraka ahamiririza imbere y'Uwiteka, amugayira mu mutima. Nuko binjiza isanduku y'Uwiteka bayishyira ku gitereko cyayo hagati mu ihema Dawidi yari yarayibambiye. Dawidi aherako atambira imbere y'Uwiteka ibitambo byoswa n'ibyishimwe yuko bari amahoro. 20. Yes. Dawidi nawe asubiriwe gusabira abiwe umugisha. Maze Mikali mwene Sawuli arasohoka gusanganira Dawidi aramubwira ati ariko uyu munsi ko umwami wa Isirayeli yari umupfasoni ubonye ngo yibeyurire imbere y'abaja n'abagaragu be nk'umuntu utagira umumaro. Iyo yibeyura adafite isoni. Dawidi asubiza Mikali ati nabikoreye imbere y'Uwiteka wantoranije. Yes. Akandutisha so n'urubyaro rwe rwose. Yes. Akangira umutware w'ubwoko bw'Uwiteka ari bwo Isirayeli. Amen. Nicyo gituma nzajya niyereka imbere y'Uwiteka. Kandi ku bwanjye
nzarushaho kwigira insuzugurwa no kwicisha bugufi ariko abo baja uvuze bazanyubaha. Amen. Amen. Haleluya, haleluya. Uyu mwami atandukanye n'abo twabonye bose. Yesu ashimwe. Yaragiye arakomera abigitangaza koko. Hamwe n'ibyo byose ntago byamubuje kubyinira imbere y'Imana nk'uko yabikoraga akiri kumwe n'intama. Haleluya. Ntago byamubujije kongera kubyinira Imana no kuyishima no kuyicyubahiro nk'uko yabikoraga akiri umushumba, nk'uko yabikoraga agihunga Sawuli, nk'uko yabikoraga yandika za zaburi zose tuzi. Haleluya. Yesu ashimwe cyane. Ese wowe Imana niguha gukomera? Ese wowe Imana nikuvana muri iyi situation urimo ikakugeza hariya, uzajya uza mu rusengero uvuga uti najyaga nsimbuka nkiri mutoya, ubu kameme narakuze nabaye docteur sinasimbuka? Sibyo? Yesu ashimwe cyane. Yesu ashimwe cyane. Ese numara kuba CEO wa ya company uzabyitwara mute? Uzavuga uti kameme hano hari abantu nahaye akazi, hari abantu mpemba, rero ifoko nambara amapete nikakaza. Yesu ashimwe. Umutima uzi ahantu Imana yawukuye, ibyo rwose ntago bikora. Haleluya, haleluya. Kandi ibintu Mikali yamubwiye ngo ariko Mana yanjye wabonye aba bantu bose, kandi hari ikintu cyantangaje, aravuga ngo abajakazi b'abagaragu bawe, nukuvuga ngo les servantes de tes serviteurs, nukuvuga yari kumwe n'abantu basuzuguritse koko badafite aho bahuriye mu maranka. Yesu ashimwe. Ariko aravuga ati abo bose sibo nabikoreraga, nabikoraga imbere y'Uwiteka wankuye ahandi nyuma y'intama. Haleluya, haleluya, haleluya. Ibyo byose rero maze ibyo wabonye n'itoto nzarushaho kwigira ngo igisuzugurwa, insuzugurwa nzarushaho no guca bugufi kurushaho. Kubera iki? Kuko mbikorera imbere y'Imana. Ibi byose icyo ndicyo cyose imbere y'Imana nta na zero, nta kwikakaza, ntabwo ndi igitangaza imbere y'Imana. Nzi aho yankuye, nzi uko imbona. Bwana asifiwe. Haleluya. Ese ninde witeguye gukomeza agashima Imana uko byamera kose? Ntabwo nifuza yuko Imana ivuga iti uriya tu nimuha umugisha nkamuha basi imodoka gusa, imodoka yonyine irava fo, ntabwo namukira, reka mbe ndetse oya. Ntabwo nifuza ko Imana ibivuga gutyo. Hari imigisha Imana yanga kuduha ivuga iti uriya ntaraba pre. Yesu ashime. Icyaduha Imana ikaduha umutima uciye bugufi ushima ibyo byose, ku buryo natwara benze, natwara V8 cyangwa yandi dadejya avuga ntazi neza iyo ariyo V80 natwariye. Ibyo byose nzajya nyishyira hariya nze muri croisade nikubite hasi imbere y'Imana yayimaye. Haleluya, haleluya. Niyo naba umusitari mukajya munyumva mu makuru nagira gute, ibyo byose nzajya mbishyira hariya nzi imbere y'Imana yankuye hahandi aho mwebwe mutazi. Haleluya. Mikali ntabwo yarazi aho Imana yakuye Dawidi niwe wari uhazi. Ese ufite ahantu uzi Imana izagukura cyangwa yagukuye? Urahazi? Rero reka twe gufata za position ngo tuvuge uti bon, ubu ngubu ni njyewe usigaye uvugwa ahantu hose, reka rero nkomere. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Reka duce bugufi imbere y'Imana. N'aba docteurs, n'aba ministre, n'aba president, n'abaki, n'aba Trump, icyo naba cyose. Yesu ashimwe. Icyo naba cyose nzataraka imbere y'Imana yanjye, nzabyinira Imana yanjye. Haleluya. Point n'ebyiri ntabwo bitinda, nibyo mvuze nyine. Icyambere, menya neza ko hari ahantu Imana iri kukujyana. Hari ahantu iri kukujyana, ni ukuri ahantu iri kutujyana. Ingororano si amagambo, ni ibintu biri kuba. Icya kabiri, nugerayo ntuzibagirwe Imana yawe yagukuye hariya ngo utangire ukorere amahanga, ngo utangire ukorere icyubahiro, ngo ubu ngubu ni ukunywa akavin gakeya kuko biterwa na umuntu aba agezemo. Nuko urumva oya, uvuga uti dadi niwe ubimbwiye si njyewe. Nuvuga uti bon quand même iyo wabaye CEO urumva hari abantu bamo uko twaya rero ku buryo ka vin gakeya, urumva nta kibazo, ibyo ntacyo bitwaye. Oya, umva
uzakomeze umere uko wari umeze utaraba CEO, uzakomeze winywera amazi yewe wiyirize ubusa. Niko bimeze. Haleluya. Nuzavuga uti ngewe ndi kumwe n'abandi ba CEO kamwe kandi ejo twayikoraga tudafite akazi, ubu kamwe akazi mfite, urumva ko hamwe n'abandi tugomba gusangira hano. Huya ikorere 40 jours. Haleluya. Haleluya. Reka tuzahure dushima Imana yacu tuyishyira hejuru, inezezwe n'ubuzima bwacu, ntizicuze na rimwe ko yaguhaye umugisha, ntizicuze na rimwe ko yaguhaye ubuhanga. Reka duhaguruke worship team badufasha, ntizicuze na rimwe ngo uvuge uti Imana yanjye siyo mureka. Haleluya. Haleluya. Ese ninde witeguye kuzakomeza ashima? Ninde witeguye kuzakomeza atinya Imana? Ninde witeguye kuzakomeza ayiha icyubahiro ataraka imbere yayo? Reka tuzamura amaboko yacu imbere y'Imana. Mana, nukuri ibyo ushaka kudukorera, ibyo wibwira kutugirira Mwami, ni iby'agaciro, ni ibikomeye. Mwami, turashima ko hari ahantu uri kutujyana, turashima ko hari ahantu uri kutujyana. Udufitiye byinshi mu kiganza cyawe, udufitiye byinshi Mwami mu migambi udufitiye Mwami, niyo kudukomeza Mwami, niyo kuduha ubutunzi, niyo Mwami kuduha kwamamara. Ariko Mwami, turasenga kugira ngo uduhe gutunga umutima ugushima, umutima uciye bugufi ku buryo ari wowe dushima, wowe wadukuye hahandi. Mwami, duhe guhora twibuka yuko icyo turi cyo, ubuhanga dufite, tujye dufita mu tuvuga Mwami nka Yosefu ngo sije. Mwami, tujye tuvuga ngo sije, ahubwo ni Imana muri nje. Imana niyo yampaye ubuhanga, niyo yampaye ubwenge, Imana niyo yashoboje. Mwami, tuzakomeze tukwamamaze. Mwami, nutugira abayobozi bakomeye, tuzakomeze tuvuge ibyawe. Mwami, uko twasengaga, uko twapfukamaga, uko twasimbukaga, uko twakubyiniraga Mwami, nutugira abantu bakomeye Mwami, reka tuzakomeze Mwami tugushyire hejuru, reka tuzakomeze Mwami tugushime. Mwami, reka imitima yacu izakomeze ice bugufi imbere yawe, kuko ni wowe Uwiteka Imana ikomeye ibikora muri twe. Turasenga Mwami kugira ngo uduhe gutunga uwo mutima, turememo uwo mutima Mwami ugutinya, ugushima. Duhore twuzuye amashimwe yawe, duhore twuzuye amashimwe yawe, duhore tuguha icyubahiro, ntituzakwibagirwe na rimwe. Mana, ngo ubikore muri twe, turabigusabye. Mwami, ubwoko bwawe buri hano, turasenga ngo ubikore muri twebwe, ubikore muri twebwe Mwami. Nitumara kurya tugahaga, nitumara kubaka amazu yacu Mwami, twe kuzagira ngo imbaraga zacu nizo zabikoze Mwami, ngo tunirate ku bandi Mwami. Nitumara kuba abantu bakomeye Mwami, tuzakwibuke, kuko ari wowe ubikora muri twe. Icyubahiro n'ikuzo ni ibyawe ubu n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Uno
n'urukundo rwawe rwinshi n'ubuntu bwawe bwinshi bwabikoze. Niyo mpamvu tutikakaza tutazikakaza, kuko mu gitare cyacu si twebwe Yesu, si twebwe mwami, ubuntu bwawe nibwo bwabikoze, ikiganza cyawe nicyo cyabikoze. Turashima Yesu wagize neza, turashima uwabikoze, turashima uwabitangije, turashima Alfa na Omega, turashima uwabibumbye, turashima Ruhanga wabihanze, turashima uwatugize tukiri cyo, turashima ushoboye byose, turashima ushoboye, turashima ukora imirimo, turashima ukora muri twebwe, turashima utugeza aha, turashima. Ntaba ari twebwe baha icyubahiro, ntaba ari twebwe tuzamuka, ntaba ari twebwe tubohwa, ntaba ari twebwe turamwa, ntabwo twemerwa. Aba ari Yesu, aba ari wowe Yesu, aba ari wowe Yesu, aba ari wowe gusa. Ntaba ari twebwe, ntaba ari twebwe, ntaba ari twebwe, ntaba ari twebwe, ntabwo ari icyubahiro cyacu, ntabwo ari gukomera kwacu, wowe gusa gitare we, gitare igihome. Manika ibiganza uvuge ngo mwami Yesu, vuga ngo mwami Yesu, rangurura ngo mwami Yesu, tabaza ngo mwami Yesu, borogera ngo mwami Yesu, takamba ngo mwami Yesu. Hari ibyari binaniye, waraserutse. Hari ibyari bindenze, birenze ubwenge bwanjye, birenze inshuti zanjye, birenze ababyeyi banjye, birenze abavukanyi banjye. Waraserutse. Vuga ngo waraserutse, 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 waraserutse. Barakubona, waraserutse, biragaragara, waraserutse, usiriye itandukanye, waraserutse, waraserutse, urabikora, waraserutse. Mwami Yesu, nguciriye bugufi uyu munsi, ndahamya ko ari wowe wabikoze. Icyo ndi cyo cyose ni wowe, icyo nshoboye cyose ni wowe, icyo ntunze cyose ni wowe, umwuka wanjye mpumeka ni wowe, gukiranuka kwanjye kose ni wowe, ubushobozi bwanjye bwose ni wowe, agaciro kanjye kose ni wowe, kwemerwa kwanjye kose ni wowe, igikundiro cyanjye cyose ni wowe, ni wowe, ni wowe, ni wowe Yesu, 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 ni wowe Yesu. Ni wowe Yesu, ni wowe Yesu, ni wowe Yesu. Gukomera kwanjye kose ni wowe Yesu, ubwiza bwanjye bwose ni wowe Yesu. Icyo nzaba cyo cyose, tuzatunga cyose, imbere yanjye hose, kazoza yanjye yose, future yanjye yose, nguko wabaye byose, uzambera byose, uzambera byose, muri bose, muri byose, igihe cyose, imbere ya bose, uzambera byose. Niyo mpamvu umutima wanjye nuzamuka, ujye unyibutsa,
jya undungira agatoki. Mwuka w'Imana ndakwemereye ujye ucukumbura ushyire hasi ikintu cyose kizamuye muri njyewe. Nzagushima, nzagushima, nzakumenyekanisha. Ninibagirana ndamaze upfa kwibukwa wowe. Nibatamenya ndamaze bazakumenye. Nibangaya ndamaze bazagushime wowe. Unyemerere nsenge. Mana, gira neza ubu bwoko bwawe. Urashobora gukora operasiyo ya yindi twavugaga muri Kuwazade. Urashobora gushyira mu mutima mushya, utibagirwa, utikakaza, utarengerwa, udashayisha, udakabya. Urashobora kubikora. Nta mwana w'umuntu wabikora. Cyane iki gitondo cyangwa ya manywa uyu mugoroba, abantu bose bari munsi yirijwi amaso y'abahumuke. Icyo bitiraga cyose bakire kure. Icyo bishimiraga cyose, icyo bumvaga kiva mu mbaraga zabo no gukora kwabo, uyu munsi bakire kure. Bamenye ko n'ubushobozi babukesha wowe. N'ababona babone ko uyu muntu adafatwa n'ibyo ahabwa. Babona abantu bashya, ubwoko bushya, burangwa n'umutima mushya ushima kandi utigirisha. Ndagushimiye ko ndakwingiza uyu mugoroba abana bitiriwe inzu bose ubazamure utitinya. Ndavuze Mwami Mana nzima, ibyo wasezeranye byose byo kubazamura ubazamure utikanga. Kuko uyu munsi ndabasabira umutima utibagirwa, utirengagiza, utikakaza. Mwami ubanzamurire kuko wabivuze, ariko nanone barangwe n'umuco wo kumanuka wo ukazamuka, wo kutagaragara ukagaragara, wo kudashimwa ugashimwa, wo kudakangata ukazamuka. Mwami, nabo watindije amasezerano yabo ku mpamvu z'uko utizeye umutima wabo, nabo watinze gusohoza ibyo wavuze kuko imitima yabo ntabwo yabishobora. Ungire neza uyu mugoroba, ubaha amaso mashya, ubaha amaso mashya. Ndavuze Mwami ngo ubaha amaso mashya, babone aho bipfira, bakanguke, bihane, batigirisha, bahindukire wowe, maze ubasohoreze ibyo wavuze, ubasohoreze ibyo wasezeranye, ubasohoreze ibyo wayirahiye, ubasohoreze komera kwabo kuko uri Imana ikomeye. Mwami, baherekeze bagenda, ubashitse mu rugo amahoro. Uzatugarure kandi ejo iri joro ribe iryo guhishurirwa no kurota no kubona. Ejo uzatwongere kandi umugisha umuja wawe Lisette, umugisha worship team, kuba key team iki cyumweru, kutujyana mu bwiza bwo gukura ubwatsi, batuvane mu mwuka wo kudashima, tube abashima nyabyo. Shimwe, icyubahiro, kuramwa, guhimbazwa, gushyirwa hejuru, kunamirwa, bibi byawe wisangije mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Murakoze.